isuzumye asanga ko akwiriye kugaruka mu rugo bamwakira n'imbabazi apose yabahanguye natwe nibyo twashakaga Yesu ashime amen nanye ndashima imana kubwo uyu mwana wacu je ibyo byo kuvuga kuko yarwaye mbimenye hano sinari mbizi ko yarwaye
nari nkiri muri ya mudu gusa yakuvuga kuko yavuye kuri Mazabaho aje kuri imindirimbo zise nkuko rashara bivuze byarambabaje mbaza makuru yiwe bakomeza bambwira ukuntu yavuze kuko ibyo hanze ngo ari byo bigira inyungu ndavuga ngo mana koko urabyemeye ngo ibyo hanze nibyo bigira inyungu mu byukuri ndashima imana uno mwana kuba mubonye twarasenganaga mu moje mwamubonye yarwaye azaririmba neza agira umuhogo mwiza ukukararirimba kubera kuko arwaye ari kubihinahina ariko ndashima imana kuko yagarutse apo kubera kuko ari twebwe cyane tuzaturuha mu kuzara tukumva n'ubabare bw'abana abadamu babishoboye muze baduhe igisirimba cyo gushima imana kubwiwe kubw'uyu mwana kuko yagarutse kuri Mazabaho bijya bibabaza kandi akenshi bakavuga ngo uyu mwana asa nk'ubaye kirara bakavuga kuko nyina atamwigishije none ababyeyi nimuze ngira ngo wapose yatwemereye uducurangire neza seri hamwe na bavuga butumwa muzegira tumu tumuntu ndagwizeho amasengesho imana imuhi imbaraga yari yaragiye kuririmba ngo ese wari ufite akahe wowe abandi bari bafite agakecuru wowe wari ufite iwe yari afite agakoni yari afite agakoni none imana imukura ako gakoni n'abandi na ana aririmbira imana yuzura umwuka wera w'imana arambwiye ngo anatamani roho mutagatifu umwuka w'imana umukomeze ngo tumusengere yakira imbaraga zo gukorera imana kandi ahabonera imigisha ahabonera ubutunzi ahashakire ahabyarire ahakurize ahakorere ahakomerere imbaraga z'imana zibane na haleluya mwami imana yacu mu izina rya yesu kristo umukunzi wacu Urimana igira neza urimana yuzuye imbaraga urimana itazibura kugira
uri imana y'inyamaboko uri imana y'inyabushobozi twabonye gukomera kwawe twabonye imbaraga zawe mu gihe wazaga hano ku isi kugira ngo uducungure ntiwacunguye imitima gusa n'imibiri yacu iyiboshwa tuba ari wowe uyibohora mana yacu tukaba tugushimiye kubw'ubuntu wawe wagize werekanye ibikomeye mana n'imbaraga zawe turaguhimbaje none dore araje hano imbere yawe kugira ngo mwami tumwaturiyeho imbaraga imbaraga ziva mu ijuru umwuka wera kugira ngo abamubashishe muri uru rugenzi niwowe mana izikora ibikomeye niwowe mana izikomera ibitangaje muri uyu mugoroba w'uno munsi wiyerekane werekane imbaraga zawe kuko waziyerekanye dushime izina ryawe riza rikora ibitangaza uri imana yo kwizerwa uri imana yo kwiringirwa ni wowe dusabye muri kano kanya no mu izina ryawe Yesu amen. Uyu yari yagwaye mu minsi ishize ese ninde twaje ninde twajanye mwivuga buto mwene data hano ndatabaye Eric twagiye mwivuga butumwa batubwira ko yagwaye aya maguru ntiyazagenda yari yabaye pararishe adahaguruka bakamurengeza bakamujyana bagasaba akagarura bamurengeje turimo umare imana irambwira ngo niyihane gusa yamakira arihana aratura yamakira No kuri nabonye inezita no kuri Eritiye n'inshuti yanje ni umusiribateri kandi ni umukozi w'Imana uyitwa Ribakare ni umpurikira ni umupapa afite umugore n'abana babiri ariko nje ndacari ingaragu gusa naje mbirimo uyitwa Christian ngo nzamubwira nkabura ibintu uvuga kubera ko yanyeretse neza ikomeye uyu ni umuntu wanyakiriye nageze muri Kenya aba ariwe muntu wihanganira namaze ibyumweru bibiri ariwe muntu tubana mu nzu ajya nterura akanjyana kuri toilette akanjyana muri douche akampindurira umwenda akankorera buri kimwe cyose Imana yo mu ijuru izabimwitura yesu reka turirimbe muranyihangana na Sarah ariko iyo na Sarah sinonanirwa kuririmbira Imana ntibishoboka yes uravuga wa
Wanazifiwe. Yes. Amen. Amen. Twaherekeje mukuru wacu kugira ngo dushimire apotre kubera ko yaramusengeye arakira. Twari twababaye cyane cyane kabisa. Umwana ungana kuriya ngo abaye paralize ataranashaka. Ni ikibazo bakubwa bose bo mwanga ntawaja ku muntu utadafite amaguru. Ariko duciye bugufi ku bwa apotre. Imana imumbugisha cyane. Yes. Yes. So rero yemwe nimutambuke umwanya baduhaye. Ubunyine ndirimbo zindimo ni amashimwe gusa gusa nta kindi. Nzahora ndirimba amekaa miaka mingi imyaka atagenda kama miaka mingi hajatembea aliku imana nyimba lakini Mungu mwenye imana nyimba basi mugarura makuru Mungu mwenye msamaha kamrejeshea miguu na warambira ngo saririmbira imana naye akaniambia atamuimbia Mungu nimuregere kidari mwezi ndirimbo aririmbira imana sawa yego kabisa yakadaririmba zino ndirimbo za nani nico yihanye mwebwe ati mwari muhari twatsi rukumwe na no yawa tituzatujana mwivuga buto tabitangaza muzoza muona byinshi muzoza muona baje gushima gusa muze twatujana mwivuga buto kandi mutazoza muza ati muzoza twatsi rukumwe na ndataba ndataba yuko ti watangaye ndataba wamubonye sawa gawa papa yes amen gawanya buke ya data anje ga kuvugaho acyane zungumze kidogo shime imana namshukuru Mungu kubamagaze ku maguru yange kandi kiwa nimesimama kari miguru yangu Mungu asifiwe yes shime imana kubwa potre namshukuru Mungu kwa ajili ya mtume Mungu ambariki nikumva mfite ubuhamya burebure mimi ni na ushuhuda mrefu takirondogora acha tumsifu shira Yes. Now, who defeated? Who forgive you? Come on.
reka twumve papa Dieudonné na waririmbe gusa Ni wewe humura Setani alikuwa amenyang'anya. Ayo Satani alianyang'anya. Ambayo Setani alikuwa amenyang'anya. Katurini mimi ndimi imwe. Turanga 7. Yo guhimba simwe gusa. Gira ndaheza umurongo du. Dukorera. Indi imwe gusa duhimba simwe. Sifiwe mungu wa mapendo. Ewe. Sa. Eh. Sifiwe mungu wa mapendo. Sifiwe mungu wa mapendo. Tendea, mema,
musifutu aliye toka tu shangilie ni mokozi mwe sifuniwe musifuni musifuni Mungu wetu kwani ametutendea mema tutamusifutu aliye toka tu shangilie ni mokozi mwe Batizo wa roho Kaoma Kaoma baraka na mvua ya mbingu Ulizi ibendisha injili Ali wagonjwa Wagonjwa wapone Ipepo waone Wapate Batizo wa roho Kaoma Kaoma baraka na mvua ya mbingu Ulizi ibendisha injili
Amen. Kidogo tu pasta. Pamoja na watakatifu tukuze Mungu aliye juu. Imani yafe mwijuru ni mwe kusharute. Mungu ambaye ametoka juu ni Mungu peke yake tu. Imani mwe rudendo. Ni Mungu mmoja tu. Wenyewe kusha. Mwenyewe tu. Isi ni maana sose zitu. Miungu mingine ambaye tunaona. Si zafu ya mwijuru. Hazijatoka mbinguni. Sema amen. Amen. Isi ni maana sose. Miungu mingine yote. Hizo natengenezimo. Ni hizo wanatengeneza huko. Hazijatoka mbinguni. Lakini ya kushu mungu ni yule ametoka mbinguni. Ni Mungu ametoka mbinguni. Hallelujah. Hallelujah. Tausukuru murara. Hakuna mtu ambaye ananua, anauza, ananua uko. Hakuna kitu naweza fanya ili nigeuke mweusi. Hakuna chochote ningefanya ili nibadilike mweusi. Sijakuwa mwega kwa matako yangu. Hakuna kitu naweza fanya ili nibadilike mwega. Lakini kuna kile Mungu ametenda. Singekuwa hicho. Singekuwa mtoto wa Mungu. Lakini kwa sababu ya yule mtoka mbinguni. Mimi ni mtoto wa Mungu. Hakuna chochote ndiyo sababu naweza kuwa kitu naweza fanya. Kwa sababu ya neema kubwa. Imenigeuza kuwa mtoto wa Mungu. Abantu bamwe bari gusana kugurumurara mwabaye. Watu wa moja ni kama wananunua kitu. Kabila ili wasi ili wakuseme au nunuliwe. Hawezi kununuliwa kuwa kabila fulani. Huwezi nunua kabila yako. Lakini kuna kile ambacho hatungestahili kula. Kwa Kristo wafu ya isipokuwa Kristo ametoka. Hallelujah. Hallelujah. Hey. Tuimba si yafu ya mwitu. Tukushukulie Mungu aliye toka mimi. Hallelujah.
Hallelujah! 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 Mwanya muto hanyuma dusubize kandi ganta si korari ga ngo baturegere muhaguruke dufatanye shora shora zose mwami mama awushora kurongo imigambi yawe shora zose mwami Shora byose mami mana, hey. Aho ushobora kurogora imigambi yawe. Shora byose mami mana.
sana bwana Yesu kama zamu wangu tano asubuhi kwa dalili kwa dalili zote ninaona sana na Yesu kwama Yesu Na mungoja sana bwana kama zamu wangoja na asubuhi kwa dalili zote ninaona sana kwamba Yesu yukaribu Baragumu na wisitani Waminifu waminifu watachukule Wote nao wote wata ingia miku Uka kukaba moja na mungo jana Pigia mundo esto, matos y